Umugoroba mwiza, nshuti bakunzi bacu. Cyuze mwanya makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'Ikigo cy'Igihugu cy'Ubumenyi bw'Ikirere, Meteo Rwanda. Jyewe ugiye kuyabagezaho nitwa Umuhoza Janet. Uyu munsi twabyutse dufite ibihe by'imvura, cyane cyane mu bice by'Umujyi wa Kigali ndetse n'ibice bimwe na bimwe by'Amajyepfo. Ku masaha yo ku gicamunsi, uko umunsi wagiye ukora, ibicu byagiye bigabanuka ndetse n'imvura igenda ishira, uretse ibice bimwe na bimwe bya Nyagatare byagiye bibona imvura ku masaha ashyira nimugoroba, ndetse na Musanze n'uburengerazuba bw'igihugu. Ibice bimwe na bimwe bya Gisagara mu majyepfo nabo bari bugende babona imvura ku masaha yo ku mugoroba. Umunsi w'ejo tuzabyuka dufite ibicu byiganje bidatanga imvura mu majyepfo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degree Celsius 13. Mu burengerazuba naho tuzabyuka dufite ibicu byiganje bidatanga imvura, uretse akarere ka Nyabihu ndetse na Rubavu ndetse n'akarere ka Rusizi hateganyijwemo imvura ku masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagaragara muri Nyabihu hangana na degree Celsius 10. Naho mu majyaruguru nabo bazabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura, uretse akarere ka Musanze kazagira imvura mu masaha ya mu gitondo. Hateganyijwe gukonja kurusha ahandi mu majyaruguru ni mu karere ka Burera ndetse na Musanze, bari bugere kuri degree Celsius 12. Mu burasirazuba naho barabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degree Celsius 15, kizagaragara mu karere ka Kirehe. Abandi bazaba bafite degree Celsius 16 na degree Celsius 17. Mu Mujyi wa Kigali naho turabyuka dufite ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degree Celsius 18. Ku masaha yo ku gicamunsi tuzagira imvura mu majyepfo. Ateganyijwe gushyuha kurusha ahandi mu karere ka Kamonyi, kari bugere muri degree Celsius 25. Mu burengerazuba naho ku masaha yo ku gicamunsi nabo baragenda bagira imvura. Hateganyijwe gushyuha kurusha ahandi mu karere ka Rubavu ndetse n'akarere ka Rusizi, bari bugere kuri degree Celsius 25. Mu majyaruguru naho ku masaha yo ku gicamunsi bari bugire imvura. Hateganijwe gushyuha kurusha ahandi mu karere ka Rulindo, kari bugire degree Celsius 24. Mu burasirazuba naho bari bugere ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Hateganijwe gushyuha kurusha ahandi mu karere ka Nyagatare, kari bugere degree Celsius 26, akaba ari nako karere kari bushyuhe kurusha ahandi mu gihugu. Muri Kigali kizagera kuri degree Celsius 25, tugire n'ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe muri Afurika y'Uburasirazuba ndetse na Afurika yo hagati, dore ko turi mu bihe by'imvura muri iyi minsi 5 ikurikiye, ni kuva ku itariki 22, ari umunsi w'ejo, kugera ku itariki 26, hateganyijwe ibihe by'imvura muri aka karere. Aka karere kazagenda kabona imvura kugeza nko ku itariki 25, ariko hazanyuramo n'umunsi w'umucyo. Ni ukuvuga muri iyi minsi duteguye ko tuzagenda tubona imvura mu bice byinshi by'igihugu. Turebeye hamwe uko ikirere mu Rwanda, izuba rizarasa 11:37 za mu gitondo, rirenge 11:54 za nimugoroba. Murakoze, mugire umugoroba.